Baba ye baba. Byane bagize neza. Kera hereye nk'inzoga nihishe, nzinywa nihishe. Umva sha. Umva sha Kadu. Karame bo. Zana iryo cupa n'inywere n'ubundi na niyo yayo. Banambangamiraga. Iyo nzoga wayinyweye? Nanyweyeho gake yageraga hano. Ariko bose bakoze kuba insengero bazifunze. Cyo kutumenyera cyane wambwa. Ariko buriya twagira Ubundi jya ubwenge. Iyi ndabugira Ujya gukora akazi kawe rero vuba vuba. Eh? Ujya gukora akazi kawe. Ariko boss, Banyishimisha wambwa. Kazi iki gihe gusa. Ngo tuzajya ngo ariko umuntu abanza yinywa hakiri kare, niba niyo mperuka izaza isanga umuntu hari icyo yakuyemo. Ko numvaga n'akazi byari bibabaje kubona umuntu nkanjye mbyuka nywa Super Dip. Umuntu w'umugabo nkabyuka ngiye nywa Super Dip, nzajya mpembera biya ko bazifunze sha. Bwari pasiteri, wasanga inzoga yaziteguye. Yewe yewe. Eh, mbe ni wa murumuna wa boss. Ah we. Ariko uracyicaye hano. Boss, Umva se, baba we, mubwira banguke. Boss se. Eh, ndabyibutse, boss ntawe uhari. Boss yagiye mu mihango. Bose yagiye mu Eh, mu mihango nyine ya yindi y'ubukwe. Ubu se ko mfuye noneho uramfasha iki? Eh, Ko mfuye uramfasha iki? Sha, irimbi n'izuba ryaravuye, ariko turahavomera pe. N'insengero bazifunze wa kintu ubu ngubu. Ubundi se nta nzoga zirimo? Eh, harimo ka kandi boss ari kunywa. Eh, nako ntawe uhari. Boss. Eh. Ariko buriya boss yaranambwiye ngo mwarashwanye. Eh, ariko umuntu ndimo gukina umuntu ari gupfa ubaye iki? Neza neza neza, ngeze ahangaha neza neza, numva neza neza ninabona inzoga nahita nshaka Eh, kuninya. inzoga se? Nahita numva nshaka kurya. Nyamara boss ushaka waza ukamuha. Ya boss, reka njye kukwibira ibanga. Ariko ntumbivuge. Boss yambwiye ngo simvuge ko hari wa kintu. Yashaka kurya. Eh, Kandi ndashaka kunnya mu nzu hariya. Boss, muhe karibu, tuwarete ntabwo ari buyuzuze. Nshaka kunnya mu nzu hariya. Dore turayuzuza. Nubyanga ndarya muri bote yawe. Kandi nuza njyewe nimba ushaka kunteranya na boss, ngaho ngwino mubyivuganire. Ko nk'imbwa yanga ubu ngubu ko tuzatuza bizajya ituma nza nirire cyangwa ninywera. Ubu wasanga kandi boss ari kwinywera kandi ntabwo kizi ko ari kwa mukuru wanjye. Gake cyane iyo mbwa se. Yewe yewe. Uraje se? Eh, mbeho uracyari hano? Karibu karibu karibu, ariko urebye nabi wanahapfira da. Mwana we, mwariba ariko nageze mu Boss nzu. yarakaye, namunywereye inzoga. Imiswi neza neza zishira Imiswi? Mu nzira, mu nzu kwa isaha. Imiswi nimba zishize ta. Boss yabeshye. Tugende mu nzu. Eh, ngo no kuri murumuna wa boss se. Eh, we, we. Ariko nanjye ndi umugome. Mbonye urucyo. Iyi ndarukubise, ariko buriya nakongeza n'urundi. Uzi ko muri abashize. Uzi ko nabwira sobuja agahita yaka. Bwire wa kintu mba ndi kukujijura rega. Tugende rero, nta nubwo nari ndwaye inzoga, ahubwo wowe uri bwansabire ibyo kunywa. Ah, busohotse rero nari mubwiye ngo urwaye inzoka Nari usa. nzirwaye nyinshi nyinshi. Eh, wari uzirwaye. Ubu ngubu neza neza uzi ko wagira ngo habereyemo intambara. Oya, ntabwo hakiri kukurya shaca usohoka. Eh, buryo eh Ntakubeshyaga. Bose si ubyumva? Buriya rero Eh, mwaramutse. Bose ntubireba. Eh, ariko burya urumuna kuvukana biravuna, reba inzoga yari yuzuye aho yigejeje. Bose wari wayinyimye. Ariko burya kuvukana biravuna. Wari wabimbwiye na kare. Ngahari se? Se ko atari Bose. kuvuga? Niwe yimaye ngo nywe. Kandi njye nabivuze. Fata inzoga ya shobuja, ni njyewe se Bose uyihaye. Nari nabivuze ngo ni inzoga ashaka, ukambwira ngo ni ukunywa. Naje n'ubundi nshaka kunywa. Ariko abakirabura hari n'icyo mwaturushije. Muramo nywera inzoga. Nusase wayinyweye, twayisangiye n'ubundi tuyimaremo. Wowe nande? N'ubundi We azankata, ugira ngo si ubwo se azankata bibiri. Wowe nande? Ntabwo inzoga nigeze nywa, wamubaza. Kandi wasima we ufite ibibazo, nanjye Mubaze. Iyi ni ibivuga, kandi buriya uneje ibibazo uzatuma bankata. Gusa 2000 baraba bagukata, ari icyo byaba bigutwara. Niyo yari isigaye iri kumeneka. Oya da, akira bose, wambabariye bya 2000 ukabinkata. Bose wakihangaye, kandi buryo wowe ufite ibibazo. Abagabo murarizwa n'iki? Ubundi ja reka njye nzinywera mu nzu nk'uko byari bisanzwe. Ubwoko Bari bwawe ni bafunze ubuturi. insengero yishimye ngo itu.